shyira mu bikorwa itegeko ryo gukusanya. Nyamara hari ikintu cy'ingenzi gitangaje kigiye kukubaho. Uzashyire mu bikorwa itegeko ryo gukusanya nk'uko wazigamye amafaranga yawe ukaba waranayashoye wowe ubwawe n'icyizere gihambaye. Ariya mafaranga azakurura ingufu n'imbaraga mu byo ukora, maze atangire kukuzanira andi menshi mu buzima bwawe, hanyuma ujye uyahorana. Baravuga ngo kugira amafaranga bisaba amafaranga. Ibyo ni ukuri. Imbaraga zifitwe n'aya mafaranga ari kuri konti yawe zizagukururira andi menshi n'amahirwe menshi yo kongera yo winjije n'ayo uzigama. Ukuzigama menshi niko akurura menshi. Nk'uko rukuruzi ikomeye ikurura ibyuma biri kure, uzatangira kubona uduhimbaza munsi, utangire kubona inyongera utarutegereje igufasha gukuza konti yawe idasanzwe. Uzagurisha ibikoresho byo mu nzu yawe udakeneye, ubona amafaranga make uzohereza muri banki. Abantu bazakwishyura imyenda bakubereyemo bafashe kera. Wishyura imisoro, uzagarurwa iyo watanze ku misoro utari witeze. Muri ibyo bihe byombi amategeko yo gukusanya no gukurura azaba arimo akora. Uko ushyira iyo mishadiko y'amafaranga iruhande, uba wikururira amafaranga menshi mu buzima. Ibintu biraboneka iyo witeguye. Nk'uko watangiye gukusanya cyangwa se kuzigama amafaranga, uzajya ukurura n'amahirwe yo gushora amafaranga mu bindi bintu bitandukanye kandi bikubereye. Ihame ry'umukiro riragira riti: igihe witeguye neza nta mususu, amahirwe nyayo azakwigaragariza mu gihe cya nyacyo. Burya ngo bucya bwitwe ejo. Nk'uko wubaka ubukungu bwawe bushikamye, niko uzajya ukurura amahirwe yo gushora no gukoresha ya mafaranga. Ibi bizagufasha kuyongera vuba vuba. Hari ubwo uzabona business cyangwa se ubona uburyo bwa kabiri bwo kwinjiza amafaranga, kandi uzagira uburyo bwiza bwo kuyageraho. Aya mafaranga atunguranye ni kimwe mu bintu bishimisha cyane mu buzima. Umuntu ufite cyangwa se wizigamiye amafaranga muri banki nta kibazo kandi afite ku mafagitire, aba ari umuntu utuje mu mutwe we ndetse no mu bitekerezo bye. Naho umuntu ufite ubusa kuri konti wahora yugarijwe n'ibibazo byo kwishyura fagitire ukwezi gushize, kandi mu mutwe we ntaba aruhuka mu gutekereza aho azakura amafaranga yo kwishyura. Akenshi rero uzasanga biyahuza inzoga kugira ngo bagire agahenge k'igihe gito. Iyo ufite amafaranga uba umugabo ushyira mu kuri kandi ubona ibintu byose akabishungura neza. Wishakira imikorere myiza, imbaraga zose zikugaragiye, ugatangira gukurura inshuti nyinshi, ibitekerezo bitagira amakemwa, ugakurura amahirwe menshi ndetse naho ukuri bizagufasha kongera umutungo wawe mu gihe gito. Witondere itegeko ryo kwinjira no gusohoka. Hari ibintu bibiri bitera ubwoba aho ugomba kwitondera iyo uri mu rugendo rwo kugira umutungo wawe wigengaho. Uko ari bibiri, nta kimwe uvanyemo bishobora kugushyira mu byago cyangwa se bikakwangiriza amahirwe yo kugera ku ntego yawe wiyemeje kugeraho yerekeranye n'ubukungu. Irya mbere risobanura ritya: iteka amafaranga ukoresha iwawe ahora yiyongera kugira ngo ahure n'ayinjira. Kugera ku bwigenge mu bukungu, ugomba guhangana igihe cyose n'iri tegeko ryo kwinjira no gusohoka n'umutima wawe wose n'ubushobozi bwose kandi wivuye inyuma. Ibyo ukenera byangombwa kuvuka ruka yo winjiza yiyongereye, ariko ntuzigera wemera ko ibyo ukenera byiyongera cyane ku buryo birenze amafaranga winjiza. Dore ko ugomba kurwanya itegeko ribi ryo gusohoka. Igihe cyose yo winjiza yiyongereye, fata ingamba zo kuzigama kimwe cya kabiri cyayo yiyongereyeho. Ikindi cya kabiri ugikoreshe. Niba umushahara wawe wiyongera amafaranga 2000, zigama 1000 cyangwa se arengaho ukoresha asigaye mu buzima busanzwe ubaho. Ibi bigira akamenyero, nibwo uzaba utangiye gutera imbuto z'ubukire mu buzima bwawe. Itonde, mu kuba umukire si byo guhubukira. Imbogamizi ya kabiri ishobora kwica inzozi zawe z'umukiro ni ugushaka gukira vuba. Ibi ni ugushaka kubona amafaranga ku buryo bworoshye, utayakoreye cyangwa se utanishyuye mbere ikiguzi cyayo. Urubyiruko cyangwa abantu benshi bafite inyota y'amafaranga bashaka gukira vuba batabikoreye cyangwa batabiruhiye. Hari umugani wa kera w'Abayapani ugira uti: gushaka amafaranga ni nko gucukura umucanga ukoresheje inkoni, naho gutakaza amafaranga ni nko kuvomera amazi mu mucanga. Ikintu cyoroshye cyane ku mafaranga ni ukuyatakaza. Igihe cyose watangiye kubitsa amafaranga yawe, ujye ukurikiza itegeko ryo gushora rigira riti: kenguza cyangwa ugenzure mbere yo gushora amafaranga mu bintu cyangwa se mu bantu utazi. Perereza mbere yo gushora amafaranga. Koresha umwanya wawe usa n'uhagije mu guperereza no kwiga neza ibyo ushoramo kugira ngo ubone amafaranga. Banza usobanukirwe neza ibyo ugiye gushoramo mbere yo kujyanamo amafaranga wavunikiye.
Wibuke ko iyo bigufata umwaka wose kugira ngo ubitse amafaranga 2020 noneho mu gahe gato ukayatakaza mu gishoro kibi ntubutakaje amafaranga gusa ahubwo ubunatakaje umwaka wose w'akazi katoroshye. Watakaje umwaka utazigera usimburwa mu buzima bwawe. Itegeko rya nyuma ryerekeye amafaranga rishobora kugwa neza ni itegeko ryo kwikubira cyangwa se kubika. Itegeko rigira riti icy'ingenzi si amafaranga uhembwa ahubwo nayo ubika. Abantu benshi bakorera amafaranga atagira ingano mu buzima bwabo y'akazi gahagaze cyangwa se gashize usanga bacungira ku nshuti n'abavandimwe. Amafaranga yabo barayakoreye bakayinjiza mu mifuka yabo ariko bikabananira kuyagumishamo. Amashyiga ashyigikira ubukungu. Amashyiga atatu yo kwigenga mu bukungu ni ukuzigama, gushora n'ubwishingizi. Intego ya mbere y'ubukungu wagombye kugira ni ugukusanya amafaranga agana n'amezi kugeza kuri atandatu ukenera cyangwa se umuryango wawe ukoresha mu mibereho ya buri munsi. Ayo mafaranga ukayashyira ku makonti yunguka kugira ngo igihe wayiyambaza azaza ariho inyungu. Ihame rya kabiri rishyigikira ubukungu ni iry'ubwishingizi. Ugomba gushinganisha cyangwa se kwishinganisha ku mpanuka wakora cyangwa ibyago utakwandika za sheki ngo ubivemo. Ugomba kugira ubwishingizi bw'ubuzima, ushinganisha umuryango wawe hageze impanuka iwubaho. Ugomba kugira ubwishingizi bwo kwivuza imodoka cyangwa se ibindi byuma, umuriro, ubujura cyangwa se izindi mpanuka zishobora kukubaho. Ntukizere na rimwe amahirwe cyangwa se umugisha iyo haje ikintu cy'ubwishingizi. Abantu benshi bangiza ubuzima bwabo ndetse n'ubw'imiryango yabo bashaka kubabuza kwishingana. Nyuma rero iyo wamaze kwishingana muri byose ukabona afite ubukungu warangije gushyira iruhande, mugomba gutangira gushora imari mwitonze ahantu hizewe neza cyangwa se ukayishora n'abantu bagize icyo bageraho uzi kandi wizeye neza. Wiba umupfayongo. Ikusanyabukungu rya mbere rikomeye rigomba kubera muri wowe ubwawe, rikamera nk'akamashu k'imbeba. Igihe cyose ugeze ku rwego runaka mu by'ubukungu ugomba kuhashinga ibirindiro ndetse n'imicungire y'amafaranga iboneye kandi wishinganisha ku byago biza bitunguranye. Ukimara gukorera amafaranga ukayabona ugomba gukoresha ubwenge bwose ngo ataguca mu myanya y'intoki kuko aba ari ayawe kandi warayakoreye igihe kinini. Ntukabe umupfayongo ngo ubone ibiguruka nawe ugurukane nabyo kandi utazi iyo bigana. Mu bintu byose uzashoramo imari uzabanze wibewe. Mu bintu byose uzashoramo imari uzabanze wihereho. Inyungu cyangwa se igishoro cyiza nicyo washyize muri wowe. Akenshi ibyo ushoramo bishobora kukugarukira. Igihe uhora wihugura unongera ubumenyi butuma ukorera amafaranga menshi mbere ya byose. Gusoma nibura isaha imwe ku munsi ibintu bijyanye n'akazi ukora, kumva gahunda zitandukanye, amatangazo no gukurikirana amasomo cyangwa se amahugurwa ku buryo buhoraho bingana no kujya kwiga muri kaminuza buri gihe udasiba umwaka wose. Uku kwiyigisha kose buri mwaka kuzajya kongera ku byo winjizaho 10% cyangwa se 20% ndetse bikaba byanarenga. Nagiye mpura n'abantu benshi bagiye bakuba kabiri cyangwa se gatatu ibyo binjiza kubera gukurikirana gahunda zitandukanye, bagaca mu nzira zo kwigisha kugira ngo bongere ubumenyi bwabo. Iyo umaze kugira ubuzima bwiza kandi ugashyira mu bikorwa ihame ryo kwibikaho, uzajya urushaho kugenda witeganyiriza bitewe n'uko ibyo ubona bigenda byiyongera. Aya mafaranga ugomba kuzayashora witonze mu bintu uzi neza kandi wumva kandi ubikorane n'abantu wizeye. Amafaranga yawe azajya yiyongera umwaka ku wundi, nta mwenda uzongera kukurangwaho. Uzubaka urukuta rukomeye rw'ubushobozi mu by'amafaranga. Aho rero intego yawe yo kwigira uzaba wamaze kuyigeraho. Ubwo abandi bazahita bagukurira ingofero bajye bakwemera bavuga bati uriya muntu ni umunyamahirwe. Wowe wicecekere kuko uzi ko ntaho bihuriye, kuko wabiharaniye ukabyitangira igihe kinini bo batazi. Amajoro ndetse n'imisozi wagenze nta n'umuyizi. Kuva uyu munsi iyumvishe ko ugomba kwigira. Iyi ntego ishyiremo integanyamigambi iha igihe runaka cyo kuba wabigezeho, kandi ibintu byose uzajya ukora bizajye buri gihe bibe bijyanye n'intego wihaye. Ugomba kugira ubumenyi cyangwa se ubushobozi buhambaye bwo gucunga amafaranga yawe. Ibi kandi ni ibintu ushobora kwiga ukamenya neza ndetse bikazakugirira akamaro ubuzima bwawe bwose. Jya uhora ushakisha buri gihe icyo wakora gifitiye akamaro ikigo cyawe cyangwa se abakiriya bawe. Ujye wibanda ku bintu abantu bakunda kandi badatindiganya kwishyura cyangwa se gutanga amafaranga. Ujya gutera uburezi arabwibanza. Ugomba kumenya kwizigamira nibura kangahe ku ijana ry'ibyo ubona cyangwa se uhabwa. Aya mafaranga uzajya uyashyira ahantu maze winumire ntuzayakoreho.
ugomba guca gushyira mu bikorwa ihame ryo kwikubira ugenda wizigamira 50% y'ibizaba byiyongereyeho mu gihe cy'akazi kawe kose. Aya mafaranga uzayashore mu bintu wizeye neza kandi bizakungukira. Ugomba gushyiraho ikigega kirimo amafaranga ushobora gukoresha nibura hagati y'amezi 2 n'6. Ubwo rero nibwo uzaba ufite icyizere cyo kubaho, icyizere cyo kugira ubuzima bwiza, inzu nziza, imodoka ndetse n'indi mitungo. Kirazira gukina n'ubuzima. Mu bintu ushoramo imari nawe ugomba kwiheraho ugerageza kureba ukuntu warushaho kunoza ibyo ukora. Ibi kandi wibuke ko ari byo bishobora kuguha umushahara utubutse. We wifitemo ubukungu bukomeye cyane. Reka turebe noneho ku mutwe wa 9 w'iki gitabo, ubwo turagaruka ku ihame rya 8 rya riti uri intiti ikomeye cyane. Nta handi ubushobozi bw'umuntu bwo guhanga udushya buturuka uretse mu bitekerezo bye bimuba mu mutwe. Ubwenge bwawe ni umutungo ukomeye cyane kuko bushobora gutumukira cyangwa se ugakena, bushobora kuzana ibyishimo cyangwa se umubabaro. Iyo ukoresheje ubwenge bwawe neza, wowe ubwawe ushobora kugera ku buzima bw'igitangaza. Nta kibazo na kimwe utabonera umuti, nta ngorane utavana mu nzira, nta n'intego utageraho igihe cyose uzaba wishingikirije imbaraga zidasanzwe z'ubwenge bwawe ufite. Ikigaragara ni uko wifitemo ubuhanga bukomeye cyane, ikindi kandi ufite n'ubushobozi bwo kubwongera. Ufite ubushobozi n'ububasha bwo gukoresha ubwo bwenge akazi ko ku rwego ruhanitse cyane, ndetse no guhanga udushya kurusha ikindi gihe cyose cyabayeho mbere. Iyo tuvuga ubuhanga cyangwa se ubwenge, ntituba tuvuga gusa ubwo mu ishuri. Burya n'ubwenge wigira mu buzima nabwo ni ingirakamaro. Waba waragiye mu ishuri ukagera muri za kaminuza cyangwa utaragiyeyo, abahanga mu by'ubwonko bavuga ko ubwonko bwacu bukora kimwe. Waba ubizi cyangwa utabizi, ubwonko bwawe bufite ingirabuzima. Waba ubizi cyangwa utabizi, ubwonko bwawe bufite ingirabuzima zigera kuri 100 000 000. Buri imwe yose igira ikurira ikanacomekerana n'izindi nk'ibihumbi 20. Ibi bingana na 100 000 000 bw'ibihumbi 20 cyangwa se rimwe ikurikiwe n'amazeru yajya ku mapaji 8. Buri ruhurirane muri izo ngirabuzima na buri yomekerana rifite ubushobozi bwo kubyara cyangwa se gutanga igitekerezo gishya cyangwa se imitekerereze mishya. Ibi rero ni ubukungu. Ibi ni ukuvuga uko umubare w'ibitekerezo bishya ushobora kunguka uruta kuri umubare wa atome ziba mu isi yose. Ubwonko bwawe bufite ubushobozi butangaje. Hari abantu bagiye bagira impanuka batakaza 90% y'ubushobozi bw'ubwonko, ariko ugasanga 10% basigaranye bibafasha gutekereza neza ndetse bakagira n'amanota ya mbere mu ishuri. Ibi ni ibyemezwa n'abahanga. Umubare w'amagambo ukoresha. Ndakeka warigeze kumva bavuga ko umuntu muzima akoresha 10% by'ubwonko bwe. Ibi ni ku muntu ubukoresha ku buryo buringaniye. Ikigo cyita ku by'ubwonko gikorera muri kaminuza yo muri Amerika bita Stanford cyemeza yuko umuntu atanakoresha 10% by'ubushobozi bw'ubwonko bwe bufite, ahubwo akoresha 2%. Ibisigaye byiberaho bidakoreshwa aho umuntu akarinda apfa. Mbese nkawe urimo gusoma iki gitabo ushobora kuba utarenze 3% by'ubwonko bwawe, bivuze ngo 97% ntacyo kikumariye kuko utagikoresha. Tekereza noneho ubonye uburyo utangira gushyira mu kazi nk'10%. Tekereza ku byo wageraho. Bimeze nk'umuntu ufite amafaranga 100,000 ariko buri gihe akaba atajya akoresha arenze 200,000, andasigara aryamyaho habe no kumwungukira. Ubwenge ni ibyo umuntu ageraho, ni ibintu bishingiye cyane ku bumenyi. Ururimi rw'Ikinyarwanda rugira amagambo angahe? Urayazi? Ese ukoresha angana iki? Mu by'ukuri nanjye ntabwo nzi umubare w'amagambo ururimi rw'Ikinyarwanda rugira, ariko umuntu ashobora kubikorera ubushakashatsi. Turebye mu rurimi rw'Icyongereza rwo rugira arenze 600,000. Dufashe ibyo umuntu avuga buri munsi, muri rusange ashobora gukoresha amagambo agera ku 200,000 gusa. 85% by'ikoreshwa ry'amagambo y'Icyongereza rihwanye n'amagambo 200,000 byonyine. Mu magambo 600,000, ibinyamakuru, ibinyamateka, radio na televiziyo bikoresha amagambo 400,000. Uyu mubare w'amagambo akoreshwa ajyanye neza n'uko ubwonko bukoreshwa ku rugero ruringaniye. Ubumenyi, ikoreshwa ry'amagambo n'ibyo umuntu yinjiza ni ibintu bifitanye isano ya hafi. Iyi sano kandi igaragara hagati y'iryo koreshwa ry'amagambo n'ubwenge. Impamvu ni uko buri jambo ryose riba rivuze ku gitekerezo kiri mu mutwe, riba rigaragaza icyo gitekerezo. Uko ugenda umenya amagambo menshi no kuyakoresha, ni nako ugira ibitekerezo byinshi bigiye umujyo umwe. Abantu bazi amagambo menshi, imikorere yabo ibizwi ku rwego rwo hejuru cyane, bahimba udushya bakanumva ibintu cyane kurusha abantu batazi amagambo menshi.
abantu baza amagambo mbarwa ubushobozi bwabo bwo gutekereza buba bugerwa ku mashyi. Ugomba kongera ubwenge bwawe. Iyo wongereye umubare w'amagambo uzi bituma ugira ubushobozi bwo gutekereza ku buryo buhambaye. Uba kandi urimo ukarishya ubwenge bwawe. Ijambo ryose wungutse rigura urufunguzo rwo gukoresha nibura andi magambo 10 cyangwa se 15. Ushobora guhera ku magambo wungutse ukaba wamenya andi menshi. Uramutse wungutse ijambo rimwe ku munsi wabonguka agera kuri 365 buri mwaka. Ubwo mu gihe cy'imyaka 5 uzaba uri umuhanga hanze haba kwita intiti. Abantu bavuga ko uri umunyamahirwe gusa kubera ko wagiye ushaka ukuntu wakoresha ubwonko bwawe kurusha abandi bagukoresha ku rugero ruringaniye. Ni ukuvuga ko wamenye gukoresha ubwenge bwawe n'ubushobozi bwawe bwo gutekereza kugira ngo ube warageze ku byo wagezeho byose. Ni ukuvuga ko ibi byose bituma bagira ubushobozi bwo gufata ibyemezo bihwitse no kubibyaza inyungu ku buryo bwihuse kurusha abandi. Kimwe nuko iyo wimenyereje gukoresha ubwenge bwawe cyane ujya kubona ukabona utangiye gukora ibintu by'igitangaza abantu bakumirwa. Itegeko ryo gushikama ukitekerezaho rigira riti: ikintu cyose wibanzeho kigeraho kikinjira mu buzima bwawe ukabana nacyo. Iri tegeko iyo turikoresheje mu bijyanye n'ubwonko rigira riti: the more you concentrate on any thought, problem or goals, the more your mental capability is activated, stimulated and focused on solving that problem or achieving that goal. Kinyarwanda tugenekereje ni ukuvuga ngo uko ugenda wibanda ku gitekerezo, ku kibazo cyangwa se ku ntego runaka, ni ko ubwenge bwawe bukanguka bugahagurukira guhagarara kugira ngo bukemure icyo kibazo cyangwa se bugufashe kugera kuri iyo ntego. Jya umenya gufata icyemezo. Itegeko ryo gufata icyemezo rigira riti: iyo udafite ubwoba kandi wifitiye icyizere, ibitekerezo byawe bigukuburira umuhanda bikagufasha gufata imyanzuro myiza kandi gufitiye ingufu zo kukugeza ku byo wifuza. Iyo uri umuntu utazi gufata icyemezo cyo gukora cyangwa se kureka ikintu runaka, uba umeze nka nyamugiyo bijya. Ubwonko bwawe bugufasha mu kuyoba kuko uba utabuhaye icyerekezo. Umuntu aba ashobora kukuyobya ku buryo bworoshye. Ubushobozi bwawe bwo kwibanda ku kintu no gutekereza neza buratakara, ariko iyo utekereje neza ku ntego yawe cyangwa se icyo ukora kugira ngo ukemure ibibazo runaka, uzaba wabaye umuntu udashidikanya kandi nta kujijinganya kuzakubamo. Ibitekerezo byawe biba bitomoye. Ibi bigutera imbaraga ukumva ubuzima bwawe ubufite mu ntoki. Ndacyabasomera igitabo cyanditswe na Dieudonné d'Amour. Ni igitabo cyitwa Ushaka inka ryama nkazo, ushaka ubukira rara ubusa. Ubwenge bwawe bufite imbaraga zidasanzwe. Uti gute? Mu ntangiriro twigeze kuvuga ku isano iri hagati y'intekerezo cyangwa se ubwenge bwawe n'intekerezo yakuri cyo bita subconscious. Ubwenge bwawe buha amabwiriza intekerezo yawe yakure. Ubwenge bwawe nibwo bureba ibintu bukabyitegereza, hanyuma bukabugeranya n'ibintu byakubayeho mu buzima. Iyo ibi birangiye, buha amabwiriza intekerezo yawe yakure, hanyuma nayo ikayubahiriza. Ubwenge nibwo bufata icyemezo cyo gukora cyangwa se kudakora ikintu runaka. Icyemezo bufashe nicyo intekerezo yawe ushyira mu bikorwa. Ariko hari ikintu gifite imbaraga kurusha ibi byombi umuntu afite. Nicyo bita super conscious mind. Ubwenge buhanitse. Muri ubu bwenge buhanitse niho haturuka ibintu byose bikwereka ikintu wakora, ibyo umuntu yibwira, ibintu ukora utabizi kandi bikaba uko wabitekerezaga, ibitekerezo, kureba ikintu ukamenya ibindi ndetse n'ibintu wemeza nubwo waba utabifitiye ibimenyetso. Ubumenyi buhanitse ni ikintu gifite imbaraga cyane. Iyo ukiyobaye neza kandi ukagiha gahunda nzima, kigufasha kubona ikintu cyose wifuza. Iki gice cy'ubumenyi buhanitse kimaze ibinyejana n'ibinyejana kizwi. Uko imyaka yagiye ikurikirana, ni ikintu cyagiye gikoreshwa cyane cyane n'abantu bashoboye kukimenya neza. Iki gice cy'ubumenyi buhanitse kandi Napoleon Hill agifata nk'ubwenge utamenya aho bugarukira. Ibi yabyemejwe n'uko mu biganiro byose yagiye agirana n'abantu b'abakire bamubwiye ko babigezeho bifashishije iki gice cy'ubwenge ku buryo buhoraho. Iterambere ryose ryagiye ribaho mu bumenyi n'ikoranabuhanga, mu bugeni, mu muziki n'ubuvanganzo, mbese muri buri kintu cyose cyagiye kibaho kikigaragaza mu buzima bwa muntu, byose byagiye bishingira kuri iki gice cy'ubwenge buhanitse. Reka turebe ku itegeko rirebana n'igice cy'ubwenge buhanitse. Wavuga ko iri tegeko ari ryo risumba ayandi mategeko yose ajyanye no gutera imbere cyangwa se gukira. Riragira riti:
ibintu byose yaba igitekerezo iteganyamigambi cyangwa se intego biba bibitswe buri gihe mu bwenge bigihagaragara bigashyirwa mu bikorwa n'igice cy'ubwenge buhanitse. Tekereza nawe ushobora kugera ku kintu cyose ushaka mu buzima ukakibandaho ukagishyira mu mutima wawe ukakibona uko cyaba kimeze hanyuma ukacyemeza. Ibi ngibi ukabikora inshuro nyinshi. Rwose ibi bintu ni wowe ugomba kubikora ukabyubahiriza, nta wundi ugomba kubigukorera. Ubushake ufite bwo gushaka kugera ku kintu bugaragazwa n'ukuntu bugitekerezaho buri gihe. Dore ibintu birindwi dukesha igice cy'ubwenge buhanitse. Hari ibintu birindwi igice cy'ubwenge buhanitse gikora. Nubishaka wibuke neza ibintu byakubayeho mu buzima hanyuma ugereranye n'ibi bintu birindwi. Uraza kumenya niba hari igihe iki gice cy'ubwenge bwawe kigeze gukora. Gutanga icyerekezo cy'intego igice cy'ubwenge buhanitse gifite ubushobozi bwo kugaragaza icyerekezo intego ugomba kuganishwamo. Igihe cyose uzi neza icyo ushaka, utangira kuzuza imbaraga n'ubushake bigenda bigusunika bikwerekeza aho kiri. Ubwo rero twavuga ko izi mbaraga ziba zatanzwe n'iki gice cy'ubwenge buhanitse kandi bitagoye. Iyo wumva ushimishijwe no kugera ku kintu runaka, ugomba kuvoma muri iriba ry'imbaraga bikamera nko gucomeka umugozi wa radio cyangwa se fish muri purize. Hehe n'ibitotsi nka mbere, uba ufite ubushobozi bwo gukora igihe kirekire kandi cyane ntunanirwe. Ibyishimo biragusaga kandi ukumva ufite ubuzima bwawe mu ntoki ubwigenzurira. Wumva umerewe neza igihe kirekire. Kumva umeze nabi no kunanirwa ntibikunda kubaho, mbese umeze nk'uri ku idembe. Kandi nibyo koko, uko ugenda wandika intego zawe inshuro nyinshi ukanakora ibintu bigaragara kugira ngo uzigereho, niko ugenda urushaho kubyishimira kandi ukarushaho kwitabaza za mbaraga. Iyo ufashe intego yawe nk'aho yagezweho ukabyishimira bikakunezeza mu bintu byose ugenda ugeraho, icyizere kiraza, mbese ukumva ufite ubwuzu. Aha rero uzakora wivuye inyuma. Kugira icyizere k'ibyo uteganya bizashoboka. Icya kabiri twavuga ni uko iki gice cy'ubwenge buhanitse gihaguruka gitangira akazi. Iyo cyamaze kubona amabwiriza agaragara cyangwa se asobanutse y'umuntu ku giti cye mu ndagihe kandi igaragaramo icyizere, igihe cyose usubiramo intego yawe kandi wifitemo icyizere gikomeye, iki gice cy'ubwenge buhanitse gitangira gukora akazi kacyo. Iyo witegereje ukiyumvira mu mutwe uko intego zawe zaba zimeze n'uko zaba zimeze ziramutse zishyizwe mu bikorwa, uba watangiye gutuma iki gice gitangira gukora no gukururwa kugira ngo kigufashe gushyira za ntego mu bikorwa. Hari ibintu bine bidufasha kumenya ukuntu ikintu dutekereza mu mutwe gishobora gutuma igice cy'ubwenge buhanitse gikururwa mu kazi. Icya mbere ni uko icyo kintu kigomba kuba kigaragara bihagije. Ibi bivuga ko ubwenge bwawe bwagombye kuba bubona neza iyo ntego. Kandi tuzi neza ko iyo ubona intego mu mutwe wawe neza, kuyigaragaza no kuyishyira mu bikorwa mu buzima bwo hanze birihuta. Iyo ugitangira gushyira ibintu mu mutwe, intego yawe ntabwo ibigaragara, ntabwo ibisobanutse. Ariko uko ugenda ubyishyiramo, intego yawe igenda irushaho kugaragara. Iyo rero ubona intego yawe irushaho kugenda igaragara, nibwo wowe ugenda urushaho kugira ubushake bwo kuyibandaho cyane. Kandi bihuze tubona ko ari ukuri ku buryo bwihuse. Icya kabiri ni igihe iyo shusho ishobora kumara mu mutwe wawe. Uko iyo shusho igenda imara igihe kirekire mu mutwe wawe, niko n'intego yawe igenda irushaho kwinjira mu ntekerezo yawe ya kure. Ikindi kandi bituma iyo ntego yakirwa ku buryo bwihuse mu gice cy'ubwenge buhanitse. Icya gatatu ni uburyo ushaka ikintu cyangwa se ingano y'ubushake bwawe. Ni ukuvuga ko ya shusho igomba kubijyana n'ingano y'ubushake bwawe bw'icyo kintu. Uko ufite inyota nyinshi yo kugera ku kintu, niko igice cy'ubwenge buhanitse kigenda cyitabira vuba akazi kagitegereje. Hanyuma icya kane ni inshuro utekereza kuri iyo shusho y'intego yawe, ukayibona isa nk'iyarangiye kugerwaho. Mu munsi ubitekereza inshuro zingahe? Mu by'ukuri iyo ufite inyota y'ikintu ugitekereza igihe cyose. Iyo ntego yawe uyifashe nk'iyarangiye kugerwaho, cya gice cy'ubwenge buhanitse gikora neza cyane kandi kikinjira mu buzima bwawe vuba. Uko ugenda ushushanya intego yawe mu mutwe ikagaragara, ikamaramo igihe kirekire, ukumva ushaka cyane kugerwaho kandi ukayitekerezaho kenshi, ni nako intekerezo ya kure yishyiramo ibi bintu igatangira kuyobora no gucunga ibitekerezo byawe n'imimerere yawe. Wera ubwo uko ugenda ukuvuga ukutekereza n'ukukora, byose biba bisa neza na ya shusho wifitemo imbere muri wowe. Ibyigaragaza hanze biba bimeze nk'indorerwamo y'ibikurimo. Ikibazo cyose kigomba kubonerwa igisubizo.
Iyo hagize ikibazo kivuka gishobora gutuma intego yawe itagerwaho, igice cy'ubwenge buhanitse gihita kikibonera gisubiza ku kanya. Intego yawe ipfa kuba gusa igaragara. Icyo twakongeraho nuko iki gice cy'ubwenge buhanitse kikwibutsa ibintu kugira ngo ubihereho ugera ku ntego yawe wiyemeje. Akenshi hari igihe wiha intego hanyuma ubuzima bwawe bugahinduka bubi ku buryo utari witeze. Hari abantu benshi baba bateganya kongera ibyo binjiza mu myaka iri imbere, ariko bajya kubona bakabona birukanwa mu kazi, nyuma bakaza kubona kandi kazi cyangwa se bagatangira ubucuruzi. Bamara kugera muri iyo mirimo mishyashya bakabona amafaranga menshi batari biteze mu kazi kabo ka mbere. Basubiza amaso inyuma bagasanga bageze ku ntego zabo z'ubukire, ibintu batari kuzapfa bagezeho iyo baramuka bakiri kuri ka kazi ka mbere. Hafi y'abantu bose babajijwe bemeza ko ibintu byinshi bagezeho babigezeho nyuma yo kwirukanwa mu kazi cyangwa se guhomba. Ibi byose byabateraga gufata ibindi byemezo ndetse no kwiyemeza gushaka ibindi bintu bakora. Bakora impinduka zigaragara maze baboneza inzira nshyashya. Iyo nzira nshyashya yahise bageza ku ntego nshyashya bari barihaye. Abantu benshi bagira batya bakabona bageze ku kintu ku buryo butunguranye. Igihe biyemeje kujya mu bindi bintu bakazana igicuruzwa gishyashya cyangwa se serivisi, bitise bagahindura bakava ku byo bakuragamo amafaranga bakajya mu bindi. Igice cy'ubwenge buhanitse kirayobora kibereka ibisubizo kuri buri kibazo uko bagenda bigira imbere. Bapfa gusa kuba baragaragaje intego yabo iyo kuzigama ku buryo budasubirwaho. Igisubizo nyacyo nicyo uhabwa. Igice cy'ubwenge buhanitse nicyo kizaguha igisubizo nyacyo cy'ikibazo kikuremereye kurusha ibindi, kandi kiboneka mu gihe gikenewe. Iyo umaze kubona igisubizo ntugatinde, ugomba kugira icyo ukora ako kanya nubwo haba hari mu gicuku. Hano twatanga urugero. Ushobora kwiyumvamo ko hari umuntu ugomba guterefona kubera ko hashize igihe kirekire mutavugana. Wamuterefona igihe mukivugana ukibuka ko hari amakuru wari umukeneyeho mbere yo gukomeza. Ushobora gutekereza umuntu ukamubona neza, kenshi wajya kubona ukabonera guterefonye. Ni kangahe wigeze gutekereza ku muntu mu minota mike cyane kumva telefone iravuze wajya kumva niwe? Uru ni urugero rwiza rutwereka ukuntu igice cy'ubwenge buhanitse gikora. Hari ibintu bibiri bya ngombwa kugira ngo igice cy'ubwenge buhanitse gikore cyane. Kugira ngo ugere ku ntego yawe cyangwa se ukemure ikibazo runaka, ibi byombi bigomba kubahirizwa. Icya mbere ni igihe uba wabandamye ku kintu cyane, ubwenge bwawe nta handi bwerekeje kandi umutima wawe wose ari huri. Ibi byose bibaho ushaka gukemura ikibazo cyangwa se kugera ku ntego runaka. Icya kabiri ni igihe ubwenge bwawe bwibereye ahandi. Nitwigire imbere ndaza kubereka uburyo bakoresha kugira ngo igice cy'ubwenge buhanitse gikore kigendeye kuri ibi bintu uko ari bibiri. Ikintu cya gatandatu igice cy'ubwenge buhanitse kidufashamo ni uguteganya ibintu mu mutwe kuri gahunda. Intekerezo yawe cyangwa se icyo bita conscience ushobora kuyiha amabwiriza binyuze mu ntekerezo yawe ya kure, hanyuma bikagera muri cya gice cy'ubwenge buhanitse. Iki gice cy'ubwenge buhanitse rero kizakora kigendeye kuri aya mabwiriza mu gihe gikwiriye no mu buryo buhwitse. Reka dufate urugero. Ushobora gushyira mu mutwe ko uzajya ukanguka igihe runaka ahantu hariho hose no mu buzima waba urimo bwose. Ntakongera kwitabaza isaha ngize kugukangura. Niba ushaka gukanguka saa 12 n'igice za mu gitondo, ushobora kubishyira kuri gahunda mu mutwe wawe hanyuma ukajya wiryamira. Za saha nizigera nubwo mu cyumba haba hatabona, uzakanguka hanyuma ubyuke. Urundi rugero. Ushobora gukoresha igice cy'ubwenge buhanitse ukabona ahantu usiga imodoka yawe ku muhanda nubwo haba ari nyabagendwa gute. Ushobora kubona aho uyisiga habugenewe nubwo haba ari imodoka n'abantu benshi. Abantu benshi twavuganye bambwiye ko babona aho basiga cyangwa se parking aho baparika imodoka zabo aho bagiye hose, ngo mu mutwe wabo bishyiramo ko ari ahantu ho guparika bagiye kubona. Bikagenda gutyo bagera ahantu bakabona umwanya wo guparikamo. Akenshi kandi iyo wabishyize mu mutwe wawe mbere, nubwo byaba ari amasegonda make, byanze bikunze ho guparika hazaba hari cyangwa se nuhagera ubone harabonetse. Byongeye kandi ushobora gushyira ikibazo mu gice gihanitse cy'ubwenge hanyuma ukakigaragaza neza ukakivuga ukagisubiramo nk'ikibazo hanyuma ukakinjiza mu gice cy'ubwenge buhanitse, warangiza ukajya kuryama. Mu gitondo iyo ubyutse ujya kumva igisubizo cy'icyo kibazo kinoze mu mutwe wawe cyangwa se kikava ahandi hantu.
rimwe na rimwe igisubizo gishobora kuza kera kabaye kikagutungura kamera nkurota. Ubundi ushobora kubona cya gisubizo kivanye mu byavuzwe n'umugore cyangwa umugabo wawe, ibyavugiye kuri telefone ndetse n'ibindi. Kenshi ni ikintu ushobora guhura nacyo mu kinyamakuru usoma buri gitondo. Ujye wibuka gukoresha ubushobozi bwo gushyira ikintu mu mutwe igihe cyose ari ngombwa. Buri joro mbere yo kujya kuryama, ujye ugira ikibazo cyangwa se intego ushyira mu gice cy'ubwenge buhanitse, hanyuma usabe n'igisubizo, hanyuma use nk'ubyibagiza kugeza igihe igisubizo kizabonekera. Igice cy'ubwenge buhanitse gituma ukora kandi ukavuga ibintu bihwitse. Dushobora kuvuga ko akamaro gakomeye cyane k'igice cy'ubwenge buhanitse ariko gituma amagambo cyangwa se ibikorwa byawe n'ingaruka zabyo bijyana n'ibitekerezo bya hamwe n'intego zawe nyamukuru. Igice cy'ubwenge buhanitse kiza kuyobora kigufasha kuvuga no gukora ibintu bihwitse kandi mu gihe gikwiriye. Kiza kurinda kandi kuvuga amahomvu no gukora amafuti. Igice cy'ubwenge buhanitse gikora neza cyane iyo umuntu atuje, yifitemo icyizere kandi yizeye ko ibintu bizagenda neza. Uko utuzi ukigirira icyizere kandi ukumva ko ibintu bizakugendekera neza, ni nako igice cy'ubwenge buhanitse gitangira akazi kugira ngo ibyo ushaka kibizane mu buzima bwawe. Ndakeka nk'uko wamaze kubyibonera rero, niyo ntebe y'ukuri ibarizwamo ubushobozi bwawe bwo gukurura no kureshya ibintu mu buzima bwawe. Iyo ugenda usubiramo wemeza ikintu ukibwira uko cyaba kimeze mu mutwe wawe, intego zawe ukazizirikana mu mutima wawe, ibi byose ukabikora utuje ufite icyizere, uba urimo gukarishya ingufu zawe zo kureshya ibintu, hanyuma uzaba urimo kwiyegereza abantu ibintu bitandukanye, ibitekerezo ndetse n'ibyo uzakenera kugira ngo ugere ku nshingano zawe. Nutangira guha igice cy'ubwenge buhanitse imbaraga zo gutangira gukora, uzagera kuri byinshi mu minsi mike, mu myaka mike kurusha ibyo abandi bashobora gukora mu buzima bwabo bwose. Uzajya kubona ubone ugize ubushobozi utari uzi uko wagira. Kumenya gufata umwanzuro mwiza. Kimwe mu bizana amahirwe ni uburyo ufata umwanzuro mwiza. Ibi bikunze kwitwa gushyira mu gaciro. Uko gushyira mu gaciro kuzanwa no kugereranya umusaruro wavuye mu bikorwa byawe n'umusaruro wari witeze cyangwa se wateganyaga kugira. Iyi ndorerwamo ihoraho y'uburyo wisuzuma inoza ibyo ukora iguha amasomo n'imfashanyigisho bituma urushaho kuba ingirakamaro ndetse no kugera ku ntego yawe mu gihe kiri imbere. Uko gushyira mu gaciro gukunze gufatwa nk'ubushishozi cyangwa se ubushobozi butuma umuntu azirikana kandi akanamenya uko yitwara mu bibazo bishyashya ahuye nabyo mu gihe yaba arabiciyemo mu minsi yatambutse. Uko ugenda urushaho kunguka ubumenyi n'uburambe mu kintu kiniki, ni ko ugenda urushaho kumenya imyitwarire inyuranye kandi utabishyizemo ingufu cyane. Ibyo rero bihita biguha ubushobozi bwo gufata imyanzuro myiza kandi ku buryo bwihuse, kabone n'ubwo waba udafite amakuru ahagije. Ibi kandi bigatuma nanone ushobora kuvumbura imyitwarire ikunze kugenda igaruka mu bihe bigiye bitandukanye, ukanamenya uko wifata kandi bikanagufasha guhuza cyangwa se kumenya icyari kibyihishe inyuma uburyo wibwiraga ko bitashoboka. Ubwonko bwawe nabwo bugira uruhare mu guteza imbere mu gufata umwanzuro mwiza ndetse bikanakongera ubushobozi bwo gushyira mu gaciro. Bigufasha kubona ibintu uko biri, ukanahita umenya icyo uzabikoraho cyangwa se uzabivugaho. Igirira icyizere. Abagore n'abagabo batangira kuba abantu bakomeye cyane iyo babasha kumva ibibarimo bakigirira icyizere. Utangira kugera ku bintu bitangaje igihe ukomatanyije ubwenge butuma uha ibintu agaciro n'indi ba y'ubwenge bushingiye ku byo wanyuzemo ndetse n'ubushobozi bw'ibirenze ubwenge bwawe, kugira ngo usobanukirwe uko ubumenyi wahoranye bwabyaye ibitekerezo n'inyigisho. Hariho uburyo bubiri bukoreshwa mu kongera ubukana bw'ubwenge bwacu bugatekereza ku rwego ruhanitse. Uburyo bumwe ni ugutekereza buhoro buhoro, ubundi ni ugutekereza ukagera ku ndunduro, kandi ubu buryo bwose buba bukenewe mu gukemura ikibazo icyo ari cyo cyose. Kwitoza ikusanyabitekerezo ku kibazo cyangwa se intego iyo ari yo yose. Birashoboka ko uburyo bwo gutekereza ukagera ku ndunduro bufite imbaraga cyane mu kongerera ubukana ubwenge bwacu, kubwohereza ibitekerezo bishyashya n'amashusho mashyashya dukoresheje ikusanyabitekerezo, ibyo bita mu ndimi z'amahanga mindstorming. Ibyo tukabikora buri munsi. Abantu benshi besheje imihigo kubera gukoresha ubu buryo kurusha ubundi buryo bubaho. Ubu buryo bufite ingufu zikomeye kandi biraboneka cyane ko igihe ubukoresheje urushaho kumva ushishikajwe no gutera imbere, cyane cyane ko uba wamaze kongera umuvuduko w'ubuzima bwawe. Abagerageje gukoresha ubu buryo batangajwe no kunguka ibitekerezo byinshi kandi byiza mu gukemura ibibazo byabo ndetse no kugera ku ntego biyemeje.
Ubu buryo bw'ikusanya bitekerezo ni uburyo bworoshye cyane ari nacyo kibuha ingufu. Bworoshye kubukoresha kandi bukora butya. Ufata urupapuro rutanditseho, ukandika ku mutwe warwo ikibazo kigaragaza intego ugambiriye. Ikibazo urakigaragaza cyane bishoboka ku buryo ubwenge bukizirikana mu kugishakira igisubizo. Dufata urugero. Niba ushaka kongera 25% ku byo winjiza mu gihe cy'amezi 12 kandi ukaba ubwawe ubona amafaranga 400,000 kandi ukaba ubwawe ubona amafaranga 400,000 mu mwaka, ikibazo cyawe kizaba giteye gitya. Ni gute nakongera 25% ku byo ninjiza mu mezi 12 ari imbere? Ikindi kibazo cyiza nanone ushobora kucyandika gutya. Niki nakora ngo mbashe kubona 500,000 mu gihe cy'amezi 12? Ikibazo nk'iki nticyabura urutonde rw'ibisubizo byinshi bishoboka. Muri ibi bisubizo hazagaragaramo ibirebana n'akazi ukora ubu ndetse n'ibindi bishoboka byose uteganya. Uburyo uhitamo ikibazo cyawe bugaragaza cyane ireme ry'ibisubizo uzabona. Uko ikibazo kirushaho kuba cyiza niko ibisubizo birushaho kugira umumaro. Iyo urangije kwandika ikibazo, noneho wiha ingamba n'umurongo ngenderwaho cyangwa se discipline mu buryo bwo gushaka nibura ibisubizo 20. Rimwe na rimwe igisubizo cya 20 nicyo kiba kirusha ibindi agaciro, kuko akenshi aba ari ryo pfundo ry'igitekerezo kigambiriwe. Iyo utangiye kwandika ibisubizo 3 kugera kuri 5 bibanza, biba byoroshye mu rugero. Icyo gihe uzagira ibisubizo byoroheje nko gukorana umwete kurushaho, gukora amasaha menshi cyangwa se kwihugura. Ibisubizo bikurikiyeho bigenda bikomera. Ibisubizo 10 bya nyuma biba bikomeye kurusha ibindi, ariko urihangana nibura kugeza ikibazo cyawe ukiboneye ibisubizo 20. Rwiyemezamirimo w'inshuti yanjye yahanganye n'ikibazo mu gihe cy'amezi 6. Ntiyabashije kukibonera umuti kuko amafaranga yamushiranye ndetse n'igihe kikamubana gito. Icyaje kumutungura kikanamushimisha cyane ni uko mu ikusanya bitekerezo rye igisubizo cya 20 cyatanze umuti ukwiriye kandi aribwo yari akikibona. Nyuma yaje kumbwira ko byagenze neza kandi ko ubucuruzi bwe bwahazanzamukiye. Igihe cyose ubonye ibisubizo 20 jya ubisubiramo witonze, hanyuma utoranyemo nibura igitekerezo kimwe uzahita ukemuza ikibazo gihari. Ukugira ibakwe mu gukemura ikibazo niko ibitekerezo byisukiranya, ukabishyira mu bikorwa kugira ngo ukemure ikibazo unagere ku ntego wiyemeje. Uko urushaho kubona ibitekerezo ari nako ubikoresha, niko urushaho kongera amahirwe yo gukora ibintu bifututse mu gihe gikwiriye. Icyo gihe nibwo ugira ibyo bamwe bita amahirwe. Ukwiye kuba uruganda rw'ibitekerezo. Uramutse witabaje uburyo bw'ikusanya bitekerezo iminsi 5 mu cyumweru kugira ngo ubone igisubizo ku ntego wiyemeje cyangwa se ukemure ikibazo gihari, wabona ibitekerezo 20 bya buri munsi cyangwa se 100 mu cyumweru. Mu gihe cy'ibyumweru 50 wabona ibitekerezo bishya 5,000 kandi ubwo ntitwabariyemo impera z'icyumweru n'ibiruhuko. Uramutse ushyize mu bikorwa kimwe mu bitekerezo byawe 20 bishya buri munsi cyangwa mu minsi 5 ya buri cyumweru, ibyumweru 50 ku mwaka, washyira mu bikorwa ibitekerezo 250 bishya mu mwaka umwe gusa. Mu gihe umuntu usanzwe ashobora gutanga ibitekerezo 3 cyangwa se 4 mu mwaka kandi nabyo ntagire icyo abikoraho. Kiriya kigereranyo cy'ibitekerezo bishya 250 cyaho umuntu inyungu y'agatangaza. Ubwenge bwawe bwajya buhora bwuzuye ibitekerezo ndetse n'ibyigisho. Wajya uhora ubona imikorere mishya aho uri hose kandi umunsi wose. Ibitekerezo nizo mfunguzo z'ejo hazaza. Ibitekerezo ni inkingi ya mbere ku kugera ku ntego iyo ari yo yose. Ibitekerezo ni ibintu twifashisha tuvanaho inzitizi. Ibitekerezo ni ibintu wifashisha mu gukemura ibibazo kandi nibyo bituma urushaho kuba umukire, unezerwa cyane, wumva kunyuzwe, ukishima kandi ukesa imihigo. Ibitekerezo bishya nibyo bibumbye ibice by'ingenzi bigize umugisha. Iyo ukoresheje uburyo bw'ikusanya bitekerezo buri gitondo, uba wongereye umurego w'ubwenge bwawe umunsi wose. Uzabona ubushobozi aho uri hose. Abandi bazatangazwa n'ukuntu ugira ibakwe mu bitekerezo ndetse no mu nzira nshya zo kugera ku cyo wiyemeje no kwishakamo ibisubizo birambye. Kandi ukurushaho kwigarurira imitima y'abantu kubera guhanga udushya, ni nako ugenda wunguka ubwenge mu gukoresha ubumenyi bushingiye ku myumvire mishyashya. Iyemeze gushyira mu bikorwa ibitekerezo byawe. Hari uburyo bubiri bufatika abantu bitwaramo iyo babonye ibitekerezo bishyashya biva mu ikusanya bitekerezo. Hari abantu bumva ibintu ntibabyiteho bakagenda bagaterera iyo pe ntihagire icyo babikoraho. Hari n'abandi bake nkawe bagera nko ku 10% bagira ibitekerezo bakamenya bwa buryo bw'ikusanya bitekerezo bagahita babishyira mu bikorwa.
mu guha umurongo ejo hazaza hawe, ni ngombwa kugira akamenyero ko guhita ushyira mu bikorwa igihe cyose igitekerezo cyiza wumvise mu mutwe wawe. Ubundi hari isano iri hagati y'uburyo ufata umwanzuro ako kanya ukimara kunguka igitekerezo n'uburyo utinda gufata umwanzuro nyuma yo kunguka igitekerezo. Iyi sano rero ni igaragaza niba koko ibyo bintu bikurimo n'impamvu ushaka kubikora. Iyi si yuzuyemo ibitekerezo byinshi kandi byiza, ariko abashobora kubyitaho bakabibyaza ikintu nibo bake. Iyo wungutse igitekerezo cyangwa isomo rikomeye, ntugire icyo ukora, ni ukwiye gutangazwa n'uko utava aho uri cyangwa nta kintu cyiza kikubaho. Ushaka inka aryama nkazo. Abanyarwanda cyangwa se abasekuruza bacu bari bazi ubwenge cyane. Tekereza nawe kumenya ko ushaka inka aryama nkazo. Urumva bivuze iki kuri wowe? Uko ziryama ndetse n'ibindi. Reka tugereranye cyangwa se tuvuge ko umuntu agira ibitekerezo bitatu cyangwa se bine ku mwaka, kandi buri kimwe muri ibyo bitekerezo cyamubera intandaro yo kuba umuherwe cyangwa se umukire ufite amafaranga menshi, nyamara agaterera agati mu ryinyo ntagire icyo abikoraho. Nagiye se ujye ugira urucyaha ugatekereza ko wakora igicuruzwa iki n'iki, hashira nk'imyaka mike ukabona hari undi muntu cyangwa se sosiyete y'ubucuruzi yakoze umushinga y'igicuruzwa nk'icyo watekerezaga kikabinjiriza akayabo k'amafaranga. Itandukaniro riri hagati yawe n'abo bandi ni uko wowe watsinzwe rugikubita. Ntushyire mu bikorwa ibyo watekereje, nyamara abandi bo bakaba barahise bagishyira mu bikorwa bakibona icyo gitekerezo. Igihangange muri ruhago witwa Roger Milan yagize ati, isho tudateye mu izamu ntiribyara igitego. Iringire ubushobozi bw'umutwe wawe. Ntukisuzugure kandi ntuzigere wemera gukorera amafaranga ari munsi y'agaciro kawe. Mu by'ukuri iyo wungutse igitekerezo cyangwa se ubonye isomo runaka, biba binavuze ko unafite ubushobozi bwo kubishyira mu bikorwa. Ushobora kuba utabizi, ariko nuko bimeze. Bitewe n'itegeko rya rukuruzi ndetse n'iby'inyurabwenge, buri kintu cyose ukeneye ngo inzozi zawe zibe impamo uragikurura ukakinjiza muri wowe. Igikuru ni uko intego n'imigambi ufite biba bikurimo kandi ugamije kubigeraho byanga byakunda. Ikusanya bitekerezo rero rityaza ubwonko rikanazamura igipimo cy'imyumvire ku buryo ubasha gusobanukirwa uko ibintu biteye. Nibwo utangira kumenya ibyo abantu batandukanye bahuriraho, uburyo bahanahana amakuru n'ibituma bashyikirana. Ugira ubushobozi bwo kubona ibitekerezo byinshi n'amasomo kuramo ibisubizo n'imiti y'ibibazo, bigatuma wihuta mu kugera ku ntego wiyemeje. Kongera ingufu mu buvumbuzi bw'ibitekerezo. Inyurabwenge y'umuntu yongerwamo umusemburo n'ibintu bitatu by'ingenzi. Ibyo nibi bikurikira: intego zifitiwe inyota cyane ni rimwe, ingorane cyangwa se ibibazo bihangayikishije kabiri, hanyuma gatatu ni ibibazo bibajijwe neza kandi bifite insibo. Umuntu yakagombye gukoresha ibi bintu uko ari bitatu kugira ngo akorane ubushobozi bwo kuvumbura ibitekerezo bishyashya kandi byiza. Intego zifitiwe inyota cyane zikikijwe n'ikibatsi cy'ubushake, gushishikara no guhimbarwa zikoresha inyurabwenge y'umuntu, zikanarushaho kumushoboza gusobanukirwa icyo gukora akoresheje ibyo afite. Ingorane cyangwa se ibibazo bihangayikishije bikikijwe n'ubushake bwo kubikemura, iyo biherekejwe n'imyitozo ihoraho y'ikusanya bitekerezo, byongera ubushobozi bw'umuntu mu kuvumbura ibitekerezo, bikanatuma afata icyemezo cy'icyo yakora akanagishyira mu bikorwa. Ibibazo bibajijwe neza kandi bifite insibo bikangura imitekerereze yawe. Ni imbaraga zikomeye mu gushyira umusemburo mu bitekerezo bishyashya, bikakwereka amayeri mashyashya y'uko ibintu bikorwa. Binzobere mu gukemura ibibazo. Ese wabyifata mute nkubwiye ko ibyo ukora mbizi kandi aho ukura umugati mpazi? Ndabona ku maso yawe uhita unyereka ko utemera ibyo mvuze. Ari nako wibaza uti byashoboka bite ko wamenya uko mbayeho? Ariko igisubizo kiroroshye. Reka nkubwire, waba ufite akazi keza, uri umuyobozi ukomeye cyangwa se woroshye, burya akazi kose wakora aba ari ugukemura ibibazo. Niba ibyo urimo atari ugukemura ibibazo, ibyo ntago ari akazi. Ubu ni bwo buzima tubamo. Ahatari ibibazo byo gukemura, aho nta mirimo wahabona. Ubwinshi bw'ibibazo, uburemere bwabyo ndetse n'ikiguzi bisaba kugira ngo bikemuke, nibyo biguha amahirwe yo kugira icyo ubikoraho kandi ugahembwa neza ndetse no kuzamurwa mu ntera vuba. Abantu bahembwa neza kurusha abandi mu Rwanda cyangwa se ahandi mu bindi bihugu ni abakemura ibibazo kurusha abandi bose, kandi burya intego itagezweho ni ikibazo kiba kidakemutse.
akazi kawe kagomba kuba ko gushakira ahantu hose ibintu byose bikuzitira ukabivana mu nzira. Ubushobozi ugaragaza mu gukemura ibibazo nibwo bwerekana ireme ry'ubuzima bwawe, haba iwawe cyangwa mu kazi ukora. Kwigirira icyizere mu gihe uhanganye n'ikibazo. Gukemura ibibazo bya buri munsi ukoresheje uburyo wateguye bifasha ubwonko bwawe gutekereza kure. Ibi bisaba gushyira mu bikorwa uburyo bworoshye kandi bwizewe bw'intera zirindwi tugiye kubona hano hasi. Ubu buryo butuma ukoresha cyane ubushobozi bwawe mu gutekereza kuruta uko wakwijandika mu ngorane nk'uko bamwe bakunda kubigenza. Gutegura uburyo ukemura ibibazo ni ipfundo ry'ubwenge aho waba uri hose. Ibiganiro n'ubushakashatsi byagiye bigaragaza ko abanyabwenge bahangana n'ingorane izo arizo zose bifashisha uburyo bwihariye, basuzuma bakanakemura ibibazo ku buryo buhoraho. Iyo utangiye gukoresha uburyo buteye nk'ubu, nawe uba watangiye gukora ku rwego rw'abanyabwenge. Mu yandi magambo, uburyo buteguye neza mu guhangana n'ikibazo iki n'iki bituma umuntu arushaho gukoresha ubwenge mu kugikemura. Uburyo buteguye neza bukoresha ubwonko bwawe bukareba kure kugira ngo ubone amasomo n'ibitekerezo ukeneye mu gihe gikwiriye. Guhangana n'ikibazo. Intera ya mbere iyo ukemura ikibazo mu buryo buhamye ni uguhangana nacyo nta mususu, witeguranye icyizere ko azaboneka igisubizo gikwiye kandi washishojeho. Ubu buryo bw'umutuzo bukaruhura imyakura yawe, bukanahumura ubwenge bwawe, bukavumbura ibitekerezo biguha amayeri yose ashoboka kugira ngo ikibazo gikemuke. Ikibazo ubwacyo kiba gifite inzira y'igisubizo cyacyo. Igisubizo burya aba ari urundi ruhande rw'ikibazo, kiba kibereye ahantu gitegereje yuko kivumbura. Ugomba rero kuba umunyabisubizo kurusha uko waba umunyabibazo. Tekereza ibikorwa wakora byubakaho gutekereza ngo ninde nyirabayazane w'ibi bibazo. Iyo uhora utekereza ku miti ishoboka y'ibibazo, iteka ubona ko ibyiza biri imbere. Uhora utuje kandi ugira ibitekerezo bishyashya mu myanzuro utanga. Wiba nk'aba bandi bahora barekereje ngo bari wowe bashe uko bamukureho utwo aba yavunikiye. Ibi igisubizo cy'ibibazo byawe wowe ubwawe. Hindura imikoreshereze y'amagambo yawe. Intera ya kabiri ni ukubona ikibazo nk'aho hari icyo kizakungura, ko hari icyiza cyangwa se ko hari amahirwe yawe. Amagambo tuvuga agira imbaraga mu gutanga amarangamutima yubaka n'asenya. Amagambo dukoresha dusobanura ikibazo ashobora kurwaza umuntu umutima cyangwa se akamukuramo umwuka. Amagambo ashobora gutuma wishima ukanagira ibitekerezo, ariko nanone ashobora kugutera uburakari akagukoresha ibibi. Ubundi ijambo ikibazo ubwaryo si ijambo ryiza, ritera agahinda rikanatuma uhagarika umutima ndetse rigatuma imitsi irega mu gahanga. Ibaze nawe uko bikugendekera iyo umuntu aguruje ati tugize ikibazo kidukomereye, uhita asubura amahoro muri wowe? Ariko iyo ikibazo cyose kibonamo inyungu cyangwa se amahirwe, icyo gihe usubizanya umutuzo n'ubushishozi bwinshi. Mu gitabo cya Dieudonné d'Amour, ushaka inka aryama nkazo, ushaka ubukire arara ubusa, avuga ko ibanga rikomeye ryo kugera ku ntsinzi yarikuye mu gitabo yasomye cy'umugabo witwa Napoleon. Ngo mu myaka 22 yamaze aganiriza abantu bahiriwe n'urugendo uyu nyina Napoleon, ari nako ashaka ibanga bakoresheje kugira ngo babigereho. Napoleon H yasanze buri wese yaragendeye kuri iyi interuro ikurikira. Mu bibazo cyangwa inzitizi iyo ari yo yose, habamo imbuto y'amaronko angana ku bantu bose. Icyo umuntu akora ni ukubona buri kibazo nk'isomo rituma arushaho gusobanuka no gukora neza, noneho cya kibazo akakibonamo amaronko cyangwa se inyungu. Icyo nakwizeza ni uko uzasangamo ibintu byiza bizagufasha kugera ku ntego yawe. Gusobanukirwa ni urufunguzo. Intera ya gatatu ni ugusobanukirwa ikibazo udaciye hirya no hino. Menya ikibazo uko giteye, ucyandike unagisobanure mu magambo yumvikana. Ibaze uti ikibazo mfite ni ikihe, ucyandike ugifatire umwanya ugitekerezeho. Ikibazo gisobanuye neza kiba gifite 50% by'igisubizo bwacyo. Umurwayi usuzumwe neza ahita akira 50%. Iyo wasesenguye ikibazo neza uribaza uti ariko ubundi ikibazo mfite ni ikihe. Wibuke ko ibibazo bibajije neza bitera imbaraga zo kuvumbura ibitekerezo. Ukurushaho kumvikanisha ingorane wibaza ibibazo, ni kurushaho kubona ibitekerezo n'uburyo bunyuranye bwo kuzikemura. Iyo wahombye ikibazo ufite ni nahombye.
ariko iyo wemeje mu kugisobanura mu buryo butandukanye ushobora nko kuvuga uti sinungutse nkuko byari bikwiriye cyangwa se ushobora no kuvuga uti sindi gucuruza ibintu byinshi uko byari bikwiye ikibazo ni kihe uburyo bushyashya bwo gukemura ikibazo bushobora kugaragarira muri biriya bisobanuro ushobora no kuvuga uti abakeba bacu bari kugurisha ibicuruzwa byinshi kuturusha abazunguzayi bacu nta ngufu bakoresha cyane kugira ngo ibicuruzwa byacu byihute cyangwa nanone uti abakiriya bacu bari kugurira mu bakeba twe bakatureka uko urushaho gusobanura ikibazo ni nako kirushaho kukuganisha ku gisubizo buri gisobanuro gishyashya cy'ikibazo cyangwa cy'intego kigufasha kubona inzira zitandukanye mu kugikemura